Ubu nturanyibira ibikoresho birimo. Ntega amatwi kiriya. Wamfashije. Wageze kwa muganga. Yego. Twebwe turagufasha ikijyanye na telefone yawe. Umfasha rwose utayidaho umutima. Fata feri komadi twaye kuba no kwizima n'uburyo bwo kwizima. Yewe mpera mu mizi. Makani wambabariye ko mba n'ibikoresho byose. Batiri se sibamo imbere? Irimo. Ariko batiri yawe uretse Makani. Rwose iyo ivuyemo urumva abantu bariho hano barasibangana. Nta kuntu wamereza ibyo bimenyetso ugendeye kumenya. Ntabwo batiri nyikuramo. Batiri sinyikuramo, humura niba ni mu bitekerezo, ariko abantu ntibavamo. Yego. Keretse ko wenda zimo kongera ukayatsa, ariko ntabwo bavamo. Ahubwo dore batiri yawe yo ndabona nta kibazo ifite. Yego. Ahubwo ikigaragara batiri iyo yizimyazimya. Yego. Mu gihe igiye gushiramo umuriro ni ukuvuga ngo iba yaracitse intege. Ni ukuvuga ngo ikintu ukora yacitse intege. Tuza nkubwire. Batiri yawe tugiye kwereka ukuntu uzayigenza. Iyi batiri kubera ko ibyo ngibyo ntabwo nabikwishyurira, ngomba kukubwira uburyo n'ubutaha byazabaho ukanazanabikora. Twebwe tukugira inama tukakwereka n'uburyo ibintu bikora. Ni ukuvuga ngo iyi batiri yawe imaze igihe warayikoreshaga. Yarakoraga ikaba itangiye yizimye cyane. Ni ukuvuga ngo kwizimya rero ari ukuntu batiri uhora uyikuramo kenshi muri telefone. Makani ubu nturanyibira ibikoresho birimo. Ntega amatwi kiriya. Wamfashije. Wageze kwa muganga. Yego. Twebwe turagufasha ikijyanye na telefone yawe. Umfasha rwose utayidaho umutima. Humura. Ngewe twebwe dukora ibintu uhari kugira ngo nihagira n'ikibura ubone n'uburyo cyavuyemo. Iyo tugikuyemo dusubizamo n'ikindi kigisimbura kuko kiba cyangiritse, sibyo? None se Makani, hari ishuri ryigisha gukanika, hari ishuri ryigisha ibyo bikoresho urimo umbwira. Ibyo byose warabyigiye, ubifitiye ubumenyi. Amashuri arahari. Yego. None se nturi umuturage numva radiyo? Radiyo bahora bamamaza kenshi aho amashuri bigisha ibintu by'ikoranabuhanga, ibi byose rero biba birimo. Urabyiga byose. Makani. Noneho Makani tugiye kugera mu mutima unyemanga. Makani ndumva umutima unyemanga. Sinakwibwiye. Makani tuza. Ndumva umutima uri kunyemanga pe. Yewe uzanyirahira. Yego. Icya mbere batiri yo nta kibazo ifite. Ikintu uzakora batiri numva ari umuriro ushizemo uzayikoramo uyihanagure hano hamenya ajya. Yego. Uhanagure neza mbese n'amavuta meza n'uburoso. Yego. Uyihanagure neza ubone ko imyanda ishizeho kuri batiri yawe hariya amenya ajya. Noneho no ku menyo ushaka akantu k'akembe uhanagure neza umwanda ushireho no kuri batiri uhanagure. Nibirangira usuzemo batiri yawe hanyuma ushyireho urugi nk'uko nyine ushyizeho. Urabibona? Ndi kubireba rwose. Nibirangira telefone yawe usubize kuri ya charge yayo. Yego. Usuzume neza ko umuriro wawe ari umuriro uhagije. Yego. Icaginge itegereza amasaha nk'abiri yuzure, kandi bene izo ziranarenze. Iyo wayishyize ku muriro iyo igiye kuzura yakije nako uko igenda icaginga igenda ikubwira ngo telefone yawe irabura isaha iyi kugira ngo yuzure. Ibyo biroroshye kugira ngo ujye. Aha kijyanye rero n'uburyo icyo cyo kuzima cyo ndakikubwiyeho nta nubwo nikwishyuza. Yego. Ikijyanye nuko ugeraho sheri wawe noneho wajye kumubwira ngo sheri ngo ndagukunda yizima. Ni ukuvuga ngo ubari wafashe amakode muri telefone ukayakonekita ukemezamo nk'iminota runaka. Hahandi urukundo ruba rugeze rumaze gushyuha, sheri wawe ugiye kumubwira icyo wari ugiye kumubwira nyine ya minota wemejeho ikizima. Ibyo ngibyo ndabigukuriramo. Aho ngaho rero urishyira ku buryo nyine wiwe wabonye yuko ibintu bikora neza. Icyo ngicyo cyo reka mbanze mbisoze. Dore ibi ngibi rwose. Ngibi ngibi ndabikora buri munsi. Ubu ngubu telefone yawe ni urwembe. Uzajya uhamagara nushaka umare hafi n'umunsi wose uhamagara itari ikuba. None se Makane mutaye wagera kuri iyo ngingo. Rwose Makane ko nkusabye nkwinginze. Makane ko nta mafaranga nitwaje. Humura. Twebwe tugira na MoMoPay. Namaze kukumenya numvise ko unazwi cyane. MoMoPay? Naguha kode yanjye ukaza kuyashyiraho. Ndaza kuyashyiraho. Ibibazo bibiri nibimaze gukemuka. Tugiye noneho ku kindi kijyanye. Nyibutse icya kabiri, icya gatatu wambwiraga ko telefone yawe iry'umuriro. Iry'umuriro ni cya kindi, ndumva ibibazo byari byakemutse. Byakemutse. Ibi ngibi ni ibibazo byoroshye wari ufite. Reka nkwishyurire kuri momo pay. Ibibazo wari ufite byose bibaye bikemutse. Wowe uzambwira n'agahimbazamusyi uzakama wamaze kubona yuko kuko ibyo bintu bikora. Twebwe turazwi, hari abajyama. Makane umva waba nkuyobyeho. Bawitonzeho gatoya. Witonze. Telefone yawe nturanyishyuza, ntituratindana ukanyishyuza ko kuko nari nshatse kwigendera. Ariko se inama yonyine nibaye ibikenewe, inama y'ibikenewe rwose. Ariko rero ngewe niyo utanyishyuraga akanya wazanyishyura n'ikindi gihe. Ikindi gihe ntabwo twebwe iyo dukoze neza ntabwo twiruka ku muntu ngo nta mafaranga afite. Niyo yatinze turagushaka tukakubona ukatwishyura. Twebwe icya mbere nuko tugukorera ibintu ukabona bimeze neza. Twebwe noneho muhaye garanti y'icyumweru. N'icyumweru nigishira ibyo nkubwiye bitarakunze, uzagaruke ngiye nongere mukurikiranire gahunda yawe. Nzahita ndeba ikindi kibazo aho kiri. Noneho wirinde ba bantu ucaho bakakubwira ngo zana tugukorere turaguca make. Hari abantu baca make akaguca 500 200, ariko ikintu cyawe noneho agakoramo na bya bindi byari birimo. Ibyo byitondere. Njyewe bakunze kugeraho cyane nimba radiyo yawe yarahiye hari utundi tuntu tuzima turimo ugasanga two batumazemo nkabona nta kintu ndi buyikore. Wenda nimba nari bushyiremo agasiriko k'amajwi kahiye nkasanga n'ibindi babikuyemo bituma radiyo ikora, radiyo bakakubwira ngo yarapfuye burundu, bakamuha transfer iwanjye, yagera iwanjye ugasanga radiyo nta kintu yikoze kubera ko byarangiye ibintu byashyizemo. Witonde rero umenye neza va ku giti dore umuntu banyita mvuye kure te. Sawa sawa murakoze. Okay. Naho ubutaha. Fata.